Ariko Cedric ko ntaheruka kumubona. Kana ariko warahindutse. Ariko mama, tuzajya tuba turya imigati yonyine nani. Kandi mama wibuke ko ku ishuri banyirukanye ntazakora ibizamini. Hano ndi kuvugana na sheri wanjye Keza waburese gatoya. Mugore akananga. Naje kureba mugabo wanjye uri ahangaha. Birasa nyine winyicisha amatwi. Amazina y'ababyeyi. Biboneye? Biboneye nka bose. Telefone nk'inayizi. Ntabwo tuzagaruka aha ngaha kureba rwose. Like, nta munyu nta ki, mbese nyine kuza. Nanjye najyaga numva Mbega umusore imbere wa hano. Ibyo namubwiraga by'ahangaha buriya. Hano hari ibyiza gusa. Urabona ko umukobwa waho w'umusiliveri nawe ni umuntu mwiza. Uvuga ngo n'icyo wahanywera cyako. Ukinywa wishimye inyota ikamanuka uyumva ugahita. Niyo mpamvu rero inshuti wiha ibyiza ntabwo wiha ibibi. Ibyo nakubwiraga nanjye ko nakundana ahantu hameze neza tukishima tukaganira nyine. Business ikamera neza. Kabisa. Ibyo bintu uvuze nibyo, nanjye ntabibonye pe. Araremetse byo. Ubundi icyo nkubwira, ubundi aha hantu ho ahantu hatuje nabonye najya n'umuntu. Niyo mpamvu hari kujya no mu akabari ngo ni akabari. Ariko urabona ko hari ibyiza. Reka ngisome sha. Reka ngisome yose. Ndakibona ngo buriya antisoneka buriya agasome sha. Akeka bayakabaza umwana. Siko mbonyemo wa musore nzi. Siko uriya musore ashobora kuba ari umutekamutwe. Abatekamutwe cyane. Umuntu aba aragiye akabari kacu wowe ntazi. Uze kumbwira nubona mutangiye twa tuntu twabo tw'utunyanga, sibyo? Amana. Amahirwe ndakubonye nagushaka. Sawa. Mwaciye hariya. Nzamusanga ari kujya gutaka ariko n'ubundi mbona mwana n'ubundi wicaye n'ubundi. Nababonye hariya. Nzamutuganira gatari ko. Ese biteze? Ibintu byihuse. Sawa, genda ubiteho, genda ubiteho. Nta mafaranga, nta Genda ubiteho. nta mafaranga. Tuganira. Twebwe ibintu bya corona cyane ukuza wisubirisha umuntu gusa wajya ubundi ahantu uba nta radiyo za cya televiziyo. Ukuza wisuhurisha umuntu gusa ibintu bya corona nabyize. Ubwo rero ngo ubonye urwitwazo ngo ni covid. Ati mwana amezi arindwi yose tumaze tutabonana koko. Ako wasanga ubwo ngiyo ari viziyo y'abanyamujyi ntawamenya. None se mbizire ko ndi umunyacyaro. Ibyo ntabwo iyo utangiye kuvuga ibintu by'abanyamujyi kandi shawe birika mwihorere umva nutitonda iyi corona taza kugira twaje kwishyura ukagira ngo byashize ahubwo ndabona aya matera maratureba dore ataza no kutwiyunguza kugenda. Uba rero Kananga mubwire ushize wagiye utishyuye umunsi nugenda utishyuye rero twadukosa twaba twatunyamba ndahumura rwose ahubwo mubwire buriya gihe abagabo ni abagabo buriya ufata akantu ugana ufite akantu buriya sinavuga ufite icyaka biriya by'ubushize byararangiye buriya ntugere mu rwose uyu munsi bose mfite amafaranga ndakwishyura unyizera cyane aho nyambo batazanye hariya arangiye kumutubura ugire ubwoba mubura rwose uriya ni impamvu yamubakura mu bihumbi n'umusirimu mfite amafaranga rero mu byaha byose n'ubikoramo buriya rwose uyu munsi ndakwishyura uhure n'akantu ahubwo akantu natse gafate tuganire bagasoma. Bana babite mwiriwe neza namwe mwakira Murakoze mama. Mwana wanjye Sylvie Umusiriveri mwiza arihuta mubwiye ariko yararemetse buriya Sylvie wanjye araremetse buriya Kananga kamwe kana kantu mana sinhosha kana kantu mana kamwe kana kantu Ariko mama tuzajya duhora turya imigati yonyine nta n'igikoma. Ubundi papa abahe. Papa wanyu yarananiye yibera mu kabari. Mu kabari se bakorera iki? Barirayo burushete bakamirayo n'inzoga. Rero papa ntabwo azongera kunsiga tuzajya tujyana nirire inyama. Kandi mama ariko ko ku ishuri banyirukanye kwa mbere ntazakora ibizamini. Niyo ntabwo ari amafaranga usibye umwanya na papa akagutuma akabishyura amafaranga ku gihe. Uno munsi ni amafaranga. Uno munsi ni amafaranga. Rero akantu ngo tuganire nk'umugabo n'ubundi nakwicisha icyaka. Kana ariko warahindutse. Uyu munsi nizere kuri bunyishyure. Oya ntugire ikibazo rwose. Ngiye Kananga wari uzi ubushize uno munsi haje original. Hati ya Mungu ntabwo nkubeshya. Uyu munsi ndakwishyura amafaranga aboneka uriya naguye ko iriya ni imari nazanye. Iriya ni imari. Genda kwishyura rwose ndenzeho n'inyungu tunanywe cyane rwose. Ikirombo uri kugenda. Ni ikirombe nawe ukora mu kirombo ahubwo. Akora mu kirombo ahubwo. Kananga sha. Rwose humura. Ariko Cedric ko ntaheruka kumubona muri iki kigo yaba aherereye ko nta twazahagarirwa nari mu marushanwa y'akarere. Headmaster Cedric naramwirukanye igihembwe cya mbere nishyuye igihembwe cya kabiri ntiyishyura bituma mutuma ababyeyi kugira ngo baze bansobanurire ikibazo gihari ku mwana. Rero rwose ejo bundi azaba yagarutse nta kibazo. No, Cedric ntakwiye kuba victime y'ababyeyi kubera yuko uramwirukana waba umufashije iki? Mutubabarire rwose ndaje mbahamagare kuko mfite na nimero z'ababyeyi biwe rwose headmaster. Mumutume wagaruke yige tuzakurikirana ababyeyi hanyuma. Nta kibazo kabisa, nta kibazo. Azasubira mu kazi ubwo ikibazo turagikurikirana. Kananga. Bameze neza hari abicaye se babakiriye neza. Yakoze cyane byinshi. Nibyo kabisa. Rero nabwo abagabo hari abagabo ntapfa abandi nabikubwiye cyane rwose. Urabona warasomye ariko usanga ariko rusange. Ega uri umugabo yitabyishimo. Nubwo hari igihe rimwe na rimwe ujya umvangira. Byakwiye gushize ariko uno munsi ndabikosora. Sasa rero ntabwo nk'uko urabona. Ye kuri agomba kutayarikika ku ngo anyemeye 5 miliyoni. Ariko buriya yanyuma 2 miliyoni aho ngaho kugira ngo 5 zize. Aboneka aho ugurira mu rugo iwanjye no muzi namufasha buriya arimo hano. Arimo hano rwose. Urabyizeye neza? Nsubira kuko buriya ndabizi namubonye muzi ni umukire amafaranga. Ahantu hose ni amafaranga. Amafaranga. Rero nagira ngo rero 5 miliyoni. 2 miliyoni aho ngaho ni amafaranga akurura ayandi. 2 miliyoni aho ngaho noneho ugende muri uriya mugabo aho menshi. Kananga, amafaranga ndayaguha, ariko nk'uko ubizi nta muntu ukigendana amafaranga. Oya wivunika ahubwo ugira uti dusome, reka dusome. Oya, ntabwo mfite cash none aha ngaha, ariko nakwandikira agasheke ukajya kuyibikuza icyo se. Sheke ni amafaranga nayo. Wizeye Kananga? Oya humura sindaguterwa na sheke ni amafaranga ariko ndamutse erega we n'ejo si ke ejo. Sawa, ndamusinyishe sheke, genda none mwe mwicaye mwe mukomeza munywa ndaje. Sawa ntacyo reka ndebe. Sawa. Reka ndebe iriya mari turimo dusangira. Mukomeze kugira ibihe byiza. Reka ndebe zahabu. Nako ni ikirombe. Nsuhurize nuriya mugabo muri kumwe. Ikirombe. Ni ikirombe kigenda. Musuhuze. Kari mu rugo rwose. Urakoze cyane. Andi makuru se? Sha, amakuru yacu ni meza, turashima. Okay, ni byiza cyane natwe ku kazi biragenda. Nta kibazo mbega muri rusange. Kananga, rero gahunda yanzanye hano urayizi. Ibyo gukundira. Ibyo twemeranyije urabizi. Sheke nayise. Erega uri umugabo. Ndayikwandikira. Harya ni Gakwaya ari mu nshuti wawe muri kumwe? Ni Gakwaya. Ndayandikaho ndetse hagati yawe na Gakwaya. Ni Gakwaya nta kibazo n'ubundi rwose nyine amafaranga. Gakwaya, amazina yawe yose ni? Nitwa Gakwaya Francois. Shama ni umugabo nakubwiye. Manabona ari nzakuba kandi uzabibona ko ndi umugabo nanjye. Ega Kananga, nuko hari igihe wowe ujya ubyica nawe uti uri inshuti yanjye nuko utajya ubimenya. Ndani bya kera nkubwire mana buriya rwose. Nyizera kandi urabona ko ndi umugabo nanjye. 2 miliyoni zose Kananga. Hari abone hapfa abandi. Mana zirakoze rwose imbere y'imfura. Rwose muri iyo ntabaye mu ujya bita mu rugamba hano mu rugamba. Bakora. Sha, ayo mafaranga ni menshi kabisa nubwo turi inshuti nkwizera ariko ntabwo umuntu yaguha 5 miliyoni zose nta no kwandikira nawe dushaka umuntu atwandikira. Naho ubundi by'amazara byo nta kibazo n'ubundi ntacyo bitwaye. Reka ndakwizera n'ubundi bose twaje aha ngaha ntakwizeye n'ubundi. Twandike nta kibazo munsi hari abafata abandi wenda twandike n'ubundi se ibyo biri aho ngaho n'ubundi. Sambu ni iyanjye nta kibazo ni muri iyanjye. Ibyo ntacyo bitwaye n'ubundi. Ese ubundi ukora ukubitira n'ubundi ntibitije tuzayana. Umva rero ntabwo dushaka umuntu utwandikira rero. Ibyo nta kibazo rwose nabyizeye nta kibazo. Reka murebe rero hano kuri niba mbona hano hafi. Aho nta muntu uhari waza akatwandikira ra. Kora akantu tugiye gukemura. Ngwino dufashe rwose urabukoze. Ubu n'umuhanga namubonye. Ase namwizeye ndabona nyangamugayo. Twandikira amasezerano. Jyewe Kananga ngurishije isambu yanjye na amazina arashaka Gakwaya Francois Gakwaya Francois amafaranga angana na 5 miliyoni amafaranga na 5 miliyoni wabyumvise.